bidasubirwaho ubu mu rwanda igihe kirekire cy'ubukode bw'ubutaka ni imyaka mirongo icyenda n'icyenda ivuye kuri mirongo ine n'icyenda nk'uko bikubiye mu iteka rya minisitiri w'intebe nomero zeru zeru umunani akarongo kaberamye zeru gatatu ryo ku itariki eshatu nyakanga uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na kabiri rigenda uburyo bwo gutanga no kubona ubutaka ubwo kubukodesha mu buryo burambye n'ubwo gutiza no gukodesha ubutaka bwa leta umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikoreshereze n'imicungire y'ubutaka mukamana esperance avuga kandi ko nta muturage uzongera gusaba kongererwa ubukode bw'ubutaka nyuma y'iyo myaka ubundi muzi ko mbere imyaka y'ubukode bw'ubutaka yagendaga igenwa bitewe n'icyo ubutaka bwagenewe gukoreshwa nk'ubutaka bugenewe gutura byari imyaka makumyabiri ubucuruzi n'inganda ari imyaka mirongo itatu ubwo rero n'ibindi n'ibindi bigenda bifite imyaka ibigenda ariko ubungubu abantu bafite ubutaka ku giti cyabo ni imyaka mirongo icyenda n'icyenda mirongo icyenda n'icyenda rero ni imyaka myinshi ariko n'igihe izarangirira kuko nubwo wenda umuntu ashobora gusaza ubutaka bwe akaba bwazungurwa n'abamukomokaho muri iri teka baragaragaza yuko ku munyarwanda imyaka y'ubukode ntizajya irangira ntabwo azajya yongera kubisaba bizajya bihinduka ako kanya bidasabye ko umuntu aza gukora kubisaba kugira ngo tumuhindurire imyaka y'ubukode ku munyarwanda biroroshye ariko ku munyamahanga we azajya abanza abisabe kugira ngo habanze hanasuzumwe niba koko ari ngombwa kuko ubutaka bw'igihugu tugomba kuburinda ntago n'ishoramari ariko naryo tugomba kuriteza imbere ariko nanone tugomba kureba uburyo twariteza imbere ariko nanone turinda ubutaka bwo mu rwanda kugira ngo bukoreshwe neza kandi bukoreshwe kuko n'abantu bafite ububasha bwo kubukoresha ni yakiranywe yombi na bamwe mu bayimenye ku ikubitiro ndetse na imbamutima zabo ni ikintu twakiriye neza cyane cyane ariko turishimye turanezerewe imyaka mirongo icyenda n'icyenda ni imyaka buri wese yumva anezerereweho ikindi cya kabiri kumva ko umuturage atazongera gusiragira mu bintu by'ubutaka ngo agiye kongeresha imyaka ni ikintu twishimiye cyane kandi dushimira na perezida wa repubulika kubera ko aradutekereza atwitaho nk'abanyarwanda atwitaho nk'ikiremwamuntu mbese yumve ko tumushimiye kandi tubikuye ku mutima biradushimishije cyane cyane kuko iyi myaka makumyabiri yari imyaka mikeya akenshi usanga nk'abantu bafite nk'ubutaka basigiwe n'ababyeyi noneho rero iyo myaka makumyabiri ikajya kurangira abantu noneho ari bwo bageze cyo gukora ariko niba imyaka ibaye mirongo icyenda n'icyenda ni ukuri ni igikorwa cyo kwishimira leta y'ubumwe yagizemo uruhare igikorwa cyo kwishimira cyane nkangu ukuze wenda uri mu myaka irenze mirongo itanu urumva nzarinda nsaza bitari byatakaza agaciro na banke icyo izo mpungenge zivuyeho kubeak ubutaka bu, muturaje bufite igihe kirekire e, hagakurikiraho ko uhinzemo byabita imbuto zimara igihe kirekire uzaba usire ufite garanti yuko uzakomeza kubisarura no kubibyaza umusaruro nta nu hagira impungenge zo gufata ari ugutanga ingwate nta kibazo cyaba kirimo kubera ko igihe cyaba gihari ari kirekire numva arishimwe kuba igihe kiyongereye cy'ubukode bw'ubutaka bizadufasha si abaturage gusa bishimiye amavugurura akomeje gukorwa mu rwego rwo kurushaho kunoza serivisi z'ubutaka kuko n'imiryango itari iya leta nayo isanga leta ikomeje kwita ku byifuzo by'abaturage nk'uko metero ibanza ejambo umunyamategeko mu ihuriro ry'imiryango itanga ubufasha mu by’amategeko amategeko riga eyidi forumu abivuga turanyuzwe icya mbere twashima ko ubusanzwe ntabwo dukunze kubibona ku mategeko menshi ariko iri tegeko ry'ubutaka ni rimwe mu mategeko afite amateka menshi arishamikiyeho ariko iyo urebye uburyo ki amateka yagiye yahise yihutirwa gusohoka kugira ngo iteko ribashe gushyirwa mu bikorwa byarihuse ikindi ni uko ibitekerezo abaturage bagendaga batanga uko ibitekerezo dutanga cyangwa se uvugizi dukora buba bushingiye ku bushakashatsi tuba twakoze mu baturage ubona ibitekerezo mu by'ukuri by'ingenzi abantu bagiye batanga byaragiye bifatwa rero twebwe turabyishimira kandi tubona ko hari ubushake nzego za leta bushake politike bwo ngo baravuga go umuturage kwisonga amategeko abereho cyeeeho abaturage kuba rero ibyifuzo by'abaturage se bitekerezo abaturage batanga ibyo uri kubona bisa nkaho byensipira cyangwa se biha umurongo amategeko ari gusohoka ni byiza mu rwego rw'ishoramari igihe cyo gukodesha ubutaka bwa leta ni imyaka mirongo ine n'icenda ubu ariko ishobora kongerwa gusa nabwo ntirenge mirongo icyenda n'icyenda mu gihe byemejwe na minisitiri ufite ubutaka mu nshingano ashingiye ku nama yagiriwe n'urwego rufite mu nshingano ibikorwa bikubiye muri uwo mushinga diva wayo televiziyo rwanda